Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Umuvendimni arabatati ese isuala itangira ryari ikarangira ryari. Alhamdulillah ve salatu ve selamu ala rasulillah ve ba'd. Ikibazo ni ikibazo kigali ariko turagerageza kukivunagura dushingiye ku bihe byiza umuyisilamu wese cyangwa se uwo ari we wese mu bantu basobanukiwe ashobora kumenya. Dushingiye no kuri hadithi z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ariko mu buryo buvunaguye. Isuala ni eshanu muri isilamu, izi tegeko. Hanyuma reka duhere kuri salatu zuhur. Salatu zuhur itangira iyo izuba rirenze icyeragati cy'ikirere, iyo izuba rirenze icyeragati cy'ikirere, kuko izuba iyo rigeze mu kirere mu cyeragati cy'ikirere risa nk'irihagazeho akanya gato, ryarangiza rigafata ikindi cyerekezo kigana iburasirazuba. Iyo igicucucucu kimutse kivuye aho cyari kiri niba ari iburyo kigiye ibumoso, icyo gihe iyo rigitangira nibwo iswala ya dhuhuri ibitangiye, ikarangira igihe igicucucucu cy'umuntu kireshye cyangwa se cy'ikintu kireshye nacyo. Iyo ni salatu dhuhuri. Hanyuma salatu al-asr ila itangira iyo igicucucucu cy'ikintu kimajije kurenga nacyo ho gatoya cyangwa se uhereye kireshya nacyo, ikagenda ikageza igihe izuba rirengeye mu bicu, igihe izuba riba rimajije kurenga ritari bwongere kugaruka. Ahangaha niho salatu al-asr iri hagati aho ngaho. Hanyuma icya gatatu irya gatatu ni salatu al-maghribi, itangira iyo izuba rikimara kurenga mu bicu, ari nabwo dusiburuka agatanya na gahunda zijyanye n'ibigendana n'umunsi mushya, rikimara kurenga kugeza igihe igicu cy'umutuku kirengeye, kugeza igihe igicu cy'umutuku kirengeye. Ibi bicu iyo izuba rimaze kurenga, ibicu birasimburana, haba hari icy'umweru n'icy'umuhondo n'icy'umutuku, cyangwa se icy'umweru n'icy'umutuku. Ikibanza kuba kurenga kiba ari icy'umutuku, hanyuma hagakurikiraho icy'umweru, hanyuma hagasigara ibisigisigi by'igicu cy'umutuku. Iyo birenze ahangaha salatul magharibi nayo iba irangiye. Hanyuma salatul isha igatangira iryo joro rimeje kuzura neza, bya bisigisigi byo kurenga kw'izuba by'iburengerazuba bimeje kubura, kugeza igihe salatu al-fajr igereye, no kuvuga umuseke utambitse ku museke wa kabiri wa mu gitondo. Aha mu gitondo habamo imiseke ibiri, hari umuseke w'ukuri, hari n'umuseke w'ikinyoma. Umuseke w'ikinyoma uza mbere y'umuseke w'ukuri, hakagaragara iburasirazuba nk'aho hari ibikezikezi n'urumuri rw'izuba rigiye kurasa, ariko uyu museke ntago ukura, uguma gutyo ntukure. Hanyuma iyo hashize umwanya munini uyu museke urongera ukagenda, iyo umajije kugenda nibwo hahita haza noneho umuseke wa nyawo. N'ibi ngibi ntabwo ari buri hantu, hari hamwe mu hantu biba, hari n'igihe hari aho bitaba, ariko aho biba ni gutyo bikunze kuba. Uyu bawita umuseke w'ikinyoma. Uyu rero ntabwo ari wo ushingiraho isengesho rya alfajiri, nta n'ubwo ari wo ushingiraho guhagarika gusiburuka gufata icyo kurya ku bagiye gusiba, ahubwo umuseke wa kabiri uriya uza ugatambika ugahita utangira kugenda ukura, ukurikirwa n'amanywa n'urumuri. Uyu nguyu ni wo museke w'ukuri, niho salatu alfajiri itangirira iyo umuseke utambitse, kugeza igihe izuba rirasiye, kugeza igihe izuba rirasiye. Ahangaha nibwo salatu alfajiri iba irangiye. Ibyo ni byo bihe bitanu by'amasengesho, igihe bitangirira n'igihe birangirira ikitonderwa. Ni byiza ko isengesho risengwa mu ntangiriro z'igihe cyaryo, isengesho rikinjira ni byiza ko risengwa mu ntangiriro zaryo. Hanyuma umuntu yemerewe kurisenga muri icyo gihe cyose uko abishaka, ariko iyo afite impamvu yemerewe kugeza mu mpera z'igihe, naho iyo nta mpamvu afite ntabwo byemewe ko umuntu ageza isengesho rye mu mpera z'igihe, kubera ko isengesho ryo mu mpera z'igihe ni isengesho ry'indyarya, nk'uko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama ibivuga, ivuga iti: umwe mu ndyarya irica rigacunganwa n'izuba kugeza ubwo rigeze hagati y'amahembe ya shitani, igahaguruka igakoraraka enye vuba vuba. Intumwa y'Imana yabigerageje no gushonda, ati igashonda kane itibuka Imana muri izo raka zayo usibye gake cyane. Bityo gusenga mu mpera z'igihe ntabwo ari byiza. Gusa isengesho rya Leshayi ni byiza ko rikerezwaho gatoya. Niba isengesho ritangira urugero saa moya n'iminota 30 n'urugero, umuntu akarikereza akaba yarisenga saa tatu igihe imbaga iribuze gusenga muri icyo gihe mu buryo buyoroheye. Naho iyo harimo imvune no kuruhanya cyangwa se no kugorwa, barisengera mu gihe bemeranyije. Icy'ingenzi ni uko kigomba kuba ari mu gihe, ni nk'uko nguko n'usenga ari wenyine mu rugo agomba gukurikirana ibyo bihe kandi akanabishyira mu bikorwa, kubera ko isengesho ryashyizwe mu gihe cyagenwe. Wallahu ta'ala a'lam.